Reba ukuntu wakomeretse hano. Wapisha. Si wari ugiye kumuhahira? Nutuganjije. Umva wowe, uretse ibyo nzagukorera uzabibona. Genda, igihe turajyaho. Mugore, nkwiyame, nkwiyame, nkwiyame wa mugore we. Mike, una beat nzuri sana kabisa. Mike, Evan. Yo brother. Pateni mpira kwanza. Na mimi nipo na my wife hapa bwana. Yeah, beat nzuri sana kabisa. Si nikwambia sasa hii juzi. Omega, Yeah. nanjye ndaje ngusange imbere. Okay, no problem. Waambie ule minute. Yes, I coming. Sawa. Okay. Bye. Okay. Wait for me. None se niyo mpamvu wansuzuguza njyewe umukozi? Ndakurambiwe, genda. Nzabereka aho. Genda. Umva, nzabereka aho mbera umwumbati bamushedire kandi nigendere. Ubundi narakurambiwe, genda. Ntizakubwiye ko urabuze ibyo namwe. Genda. Nzagura n'ibindi. Nta kintu ugira ndabizi, fata. Ntacyo ngira, sinacyo ngira igiki. Fata. Wayigumanye. Asoni. Ubitore cyangwa ubireke. Ntizakubwiye wisige, wowe wemere kwisiga. Mabuja, mabuja, Ntizakubwiye usige produit yanjye mu mutwe. Mabuja. Ukorera iki ngubu? Ngo bosi, ehe, bosi, bosi, bosi iki? Bosi mbwira. Bosi, ejo azana ibintu nyine mu rucupa. Ngo bosi, gira vuba ugende. Mabuja. Gira vuba, gira vuba, gira vuba, urampfukamira wowe. Icara hasi. Nicara. Maze kukurambirwa. Ukajya umenyereza abakozi. Reka nze nkwerekeshe. Mike, Mike. Kuki? Tugana hivi Mike. None usigaye usuzuguza abakozi ku mukozi. Hasi. Ntabwo nakwicara. Abagore bo mu Rwanda nabo kabisa kabisa bose. Uri kuzuvuga ibyo bya binini byo hanze se mu biki? Hapana. Mwese muri bamwe. Bamwe gute se? Bamwe gute se? Bamwe gute? Hapana. Eh. Ndugu yangu. Hapana, acha. Acha. Eh, hapana. Uyu ibyo se nibyo uri kumbwira ngo wacaca n'ibiki? Si utuwavanye hano. Si utu ngutu. Fata. Sohoka. Genda. Sana kabisa. Genda iwanyu. Nta soni. Ntukagaruke. Haya.